Nyanza sha. Njye namwemera. Ariko wewe ntabwo yakwemera. Yanyemera. Ndumva umwana w'i Nyanza wamwemera. Yewe, abo Kinyanza. Yego, ni Nyanza. Baca umugani ngo nta munyenyanza ugira ute? Ugira ute? Ubomora undi iwanyu bararoga. Naribi. Nk'uko wabivuze. Nyuma y'imyaka 21 ntamura kubomora. Niyo afite zuko afite n'itanu. Urushaho neza ko mfite 21 se? Dore n'irindwi. Iri joro Njye mfite imyaka njye 13. nawe Nawe ndakubomora iri wibeshye. joro. Njye mfite 13. Turagiye gutahana. Yakaye. Shosho be, ndagukunda mutima, ntugasaza, ibyiza biri imbere. Ariko imbere haba ari heza. Marimbi mu gatenga. Hafi y'amarimbi, y'amarimbi. Aho naho nzi. Ni umusore ukwishyura inzu. Ndishyurira, ndishyura. Ukora iki? Iki? Ni umubomozi. Nawe barakubomora bakaguha. Baramubomora. Umubomozi ni ibiki? Ariko ntabwo mu kibomorwa menshi, si 1000 cyangwa 500. Nyine. Kwa Musinga muri bararoga. Babi. Uyu mwana yarasaze pe. Wabwo ni Uwe. iki? Nzovu, hano uyu mukobwa asa n'uwaroga. Njye naroga? Afite ibyiso bimeze nk'ibyaroga. Kubera iki? Biraturumbutse ko muri abagome ngo umuroga. I Bugesera? Reka, kereka aho bita gutera harya bahita gute we, bahita gute we ko? Sake se? Sake niho baroga, kandi hariya nta na sina n'ahantu Kandi numva nyogokuru gutya. nyogokuru rero Reka, akomoka. Uri Burayi. Nzovu, umeze neza, ni amahoro? Meze neza. Uyu ni umudamu. Uyu mukobwa. Tubasuye iwawe, ntungurwa no kuhabona umusore ari nako umukobwa. Umusore. Ese wararongoye? Reka nkwereke, muri uyu mwaka nakatiye indangamirwa bita Mama Queen. Iyi ntabwo ariyo. Ntabwo ari we. Ndi. Ntabwo ari indangamirwa. Kuva natandukana n'umugore wanjye uriya mukonyine, mushiki wa Yago w'itabagwe, nkahita nataka indangamirwa bita Mama Queen. Ubu nabonye umukobwa mwiza, tugiye kujya mu rukundo. Ujye kumusoma. Oya, imbere ya kamera, imbere ya kamera. Mbese urwo ni urukundo wowe ushatse? Imbere ya kamera. Nawe utangiye Wakari. kundyarya Ese none. urajya tuzana ibyo mu buriri imbere ya kamera? Hano, reba hano. Sawa, Mbese ntacyo. ushaka ko isi yose tubona Reka turi mbikubwire. gusomana? None, vuga none. Mvuga iki? Uvuga ko ukunda. Nzovu, ubu ushaka ko tuzana ibintu byo mu buriri imbere ya kamera ko? Hano ntabwo ari mu buriri. Oya. Nimba ukunda, Ariko ibyo bintu ushaka nimba kuzana ni ukunda ibikorerwa mu buriri. umuntu, ubwo ni uburyarya. Aya ntabwo ari Umwereka uburyarya. waba ugenda mu muhanda ukagira gute? Ntabwo ari uburyarya, ahubwo wowe ushaka ko Ntiwabonye système abasore b'iki gihe basigaye bagenda gutya none? Bagenda bate? Mu nzu bifashe gutya, sibyo? Mm. Buriya rero iyo uri mu rukundo, ugashimisha uwo ukunda, urabyerekana. Oya, Sibyo? ariko ugomba kubyerekana, ariko nanone nese hari uburyo bwinshi bwo kubyerekanamo. Gute? Ni bwa buryarya bwanyu none. Oya, ntabwo ari uburyarya. Nese kuba Nzovu, nagusomera mu ruha Nzovu, uramukunda? Mumubarize wa munyamakuru, mumubarize. Ndamukunda. Ese kuki utinya kumusoma? Oya, mu ruhame se? Reka, reka. Bitwaye iki? Akuze. Ukunda Ureka umuntu. mbikubwire. Iyo ukunda umuntu urabyerekana. Uba proud. Oya, ndi proud yawe, ariko kuba tunicaranye byonyine ndi proud yawe, si Ntabwo ngombwa ariyo. kugira ngo Ntabwo ariyo. Ndiyo. Ushingiyeho uvuga ko nariyo? None se mu bakundanye umuntu avanamo inkweto undi akamwoza ibirenge? Ibyo ntabikora. Kuki utansoma? Imbere y'abantu? Oya. Kareka. Ntabwo wansoma ku Ntabwo munwa, ntabwo nagusoma. turi abantu, ariko ku itama nanjye Ku itama? Nk'uko nagusoma ku itama. Ntawe Shit. nahagusoma ntarebe. Oya. Ese kuhunga? Ugutwi se? Ku itama. Ugutwi, reba, ni hano, ni hano. Ku itama, Nzovu, ku itama. Ariko Mana ishobora byose, uri indyarya. Ntabwo ndi indyarya, Nzovu. Queen. Mama Queen Ndabavumye yarakubyaryaga mwese. se? Mwese muri abatekamutwe. Wowe ushaka kundya, umaze kuvuga ngo mutuye hafi yo ku mugongo w'ingona haba burusheti, mu Gatenga hari aho bita ngo ni frigate. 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 Eh. Mbone no gusuza n'umuhungu wanjye unkunda cyane, ni DJ. Ariko Nzovu, ejo bundi na mperuka kuvuga ngo waretse kujya mu ndangamirwa. Uyu mwaka ugiye gutangira nyine utakijya mu ndangamirwa, ngo warabi Ntazo indangamirwa zimeze nkawe, nta. Nanjye se ndi indangamirwa? None kuki nari nzi ko tujya mu rukundo ukanyama akantu ko kwitama? Ko kwitama ndakakwimye. Waretse. Ahubwo wowe ushaka kunyiba. Wanyatsa ko kwitama ndakaguha, ushaka Ako kunyiba. kwitama rata wigeze ukama? Ntakaguha, ushaka kunyiba Wakame ngo nsome ubwa ku gatatu ukamibona. Nta kibazo, urakamara ubu ngubu. Sinkaguhaye se? Ntabwo bivuye ku mutima, araguhatirije. Nyine. Ntago Niba amatirije. Patrick wa munyamakuru, ubu ni bwa buryarya. Buryarya. Ashobora kuba afite abandi bagabo aha ako ku munwa, nawe aha ku itama. Mu akakaba gikari neza. Ariko. Mu gikari. Erega buriya iyo ukunda Nitugera mu umuntu gikari ukanyake. Kwihisha. None se murabana nzu? Mbese mu gikari ko wanze kukama imbere ya kamera, mu gikari Imana Ntago bisa neza. Imana Reka. ntikureba. Ese ni ngombwa kuzana Niba ufite undi rero. kamera? Erega buriya kamera iba imeze Umvira nawe. nk'Imana, kuko kamera iba ikureba nk'uko Imana ikureba. Erega buriya kamera nayo ni Imana. Nariba, ariko Imana igira ibanga, ariko kamera nta banga igira. Rega kamera ntabyo igira ibanga. Wagenda. Ibyo uvuga byose isi yose irabireba. None se ufite undi muntu urimo gutinya kwereka ko Kandi wasomye? uyu mukobwa ni Oya. umutubuzi wa Nyabugogo cyangwa wo mu Gatenga. Uzi ko atuye hafi y'amarimbi yo mu Gatenga? Aka ntayakihaba. Bwana, nakunze umuhungu wanjye biteye akamwana. Ubona muri iyi si, mu buzima bwo hanze dukodesha amazu, ugasanga Patrick nk'umunyamakuru, umuntu akoreje araye anyara mu kadobo, afashe inkari yaraye anyaye zinuka n'amapuridasi, akabimena hafi y'umuryango wawe. Wabyuka wosohotse muri veti yawe, ukumva Ariko ubwo impumuro. nawe uba ukodesha muri Ariko barya. Si byo ra? Oya. Ubwo nawe uba ukodesha muri Byose barya. biraba. Ubwo waba Buriya, ukodesha none ahantu se, hazima. wowe ntukodesha? Njyewe? Njye ntabwo nkodesha. Ariko abakodesha ntibahora bashwana? Oya, twe dutuye ahantu hiyubashye. Hiyubashye. Twebwe dukodesha ahantu heza. Hiyubashye hari Ni umusore uri kwishyura. hafi y'amarimbi mu Gatenga. Hafi y'amarimbi, aho nta naho nzi. Ni umusore uri kwishyura inzu. Ndishyurira, ndishyura. Ukora iki? Iki? Ni umubomozi. Nawe barakubona bakaguha. Baramuboma. Umubomozi ni ibiki? Ariko ntabwo mu kibomorwa menshi, si 1000 cyangwa 500. Nyine ibyo. Ntabwo wamuhera ngahe? Umubomozi ni Uyu nguyu ntabwo nanze 1000. Kandi wowe warandanguye. Kuko urangura. Nategeye. Uvuga ko uri umugabo, ubwo se uranyihakanye imbere ya kamera? Ubwo nzakora Kandi umaze kuvuga ko uri Kuko umugabo umwaka- wanjye. Nga ngumibare, kuko ubomora umunsi umwe ni 1000, mu mwaka nangahe? Umwaka ugizwe Oya, n'iminsi sinizi ingahe? imibare, ntabwo nizi Okay. imibare. Njyewe undi umwaka, reka nkwigishe, umwaka ugizwe n'iminsi 366. Nimba nkubomora ku 1000, mu mwaka ni 366,000. We, nta mibare uzi we. Ntabwo nizerega. Niyo waba ukoreye mu mwaka. Mu mwaka. Ego ko naba narapfuye. Mbese wowe ukorera angahe? Warapfuye. Ukorera angahe? Cyangwa nawe ukoresha Se icupa? nje Nawe ukoresha icupa? Icupa akareka. Icupa niyo munyo. Nzungu, cyangwa uyu mwana we yibomoza icupa? Icupa wapi. Namwe ni criminal. Aka kana nubwo ari ako mu Gatenga, kavuye mu giturage vuba. Nyirasenge, abantu bita iyo Nyamagabe, ntabwo ibyo kubomozwa icupa ntabyo azi. Ntabwo mbizi, inzovu urata rwo mbizi. Ntabwo bizi. Ibyo ni iby'abasirimu Hano i b'abanyakigali Kigali bageze none, i Kigali hano i kera. Kigali hari abatekamutwe b'abakobwa bahimbye akantu cyangwa bacunga ya nzoga ihenze cyane bita reka ndayivuga. Bita ngo iki? Hennessy. Hennessy. Oya, bahita ngo ikiza iriya nzoga bavuga ngo Heineken. Heineken. Afite akavide kayo, aho kugira ngo ashake umugabo umushimisha, aribomoza. Nese abagira ngo agere kuki? Ajye mu byishimo. Aha njye ndwanye, njye ndi kurwana no gushaka amafaranga, ibyishimo se wapi. Ukorera angahe? Amafaranga ndayafite. Nzovu. Ndayafite. Amafaranga kugira ngo ubone Njye icyo ibyishimo. nshaka ari amafaranga. Amafaranga nibyo byishimo Ariko kugira ngo byanjye. nawe ubone ibyishimo. Kandi uvuga ngo amafaranga nibyo byishimo Amafaranga byanjye. ngenzi ubu ndayafite. Ari he? Nyereka. Utibaka akana. Oraya, nyereka ture abase si abantu. Nzovu wamuca angahe? Nangahe? Kwiki? Kwiki? Kugira ngo ubone bya byishimo byawe nangahe? Kandi bya byishimo byanjye ni amafaranga menshi uza aba Angahe? Akose we nyereka ayo ufite. Nimba ufite na 5 mu mufuka, Imana imana. Kugira ngo ubone ibyishimo ukeneye 5. Nyereka turebe. Oya, wowe ndi kukubaza amafaranga, wambwiye ko ufite amafaranga. Amafaranga yanjye agenda. Gusa amafaranga wowe waba ufite, reka reka. Se, Ntabwo wayemera. Ntabwo nayemera, urayabuze, ikigaragara Amafaranga. kabeshya. Ari kuri telefone cyangwa ku ikarita? Ah, iyo karita si uyu nguyu agira banki. Mama yataye. Nyafite kuri telefone. Nyereka turebe. Ugira ibanga. Ndahita mbivuga. *182. Ndahita mbivuga. Ni uko kubereka momo, ni ukubereka PIN bagahita bakwiba. PIN ntabwo nyimwereka. Nzahurira he nawe? 6. 1. Emeza. Kureba Rimwe. Usigaye. Ngaho shyiramo umubare w'ibanga. 6 6 6 Reba. 6. Agiye kwita. 6 6 6 6 nabigezeho. Umva uburyo arimo arijijisha ngo 6 6 katurebe yewe. Ntabwo Nzovu, ntabwo sha, ayo mafaranga ntitwanayarya n'isaha imwe. Ntabwo ujya kureba. N'iminota ntitwayarya. Hariho 1300, ndabeshya? Reka turebe kadebe neza. Nzovu, Nzovu. Yewe sha, Nzovu, aya mafaranga Utangaye. ntiyadukesha. Yesu, ucangahe wowe? Ni 1300. Wowe ucangahe? Kiriho cyonyine. Hariho 2500 cyangwa. Wowe ucangahe? Kw'icyo ariko. Ndetse urigurisha. Kanavuze ngo ntabwo ariya mwayarya Patrick nijoro. arimo. Oya, impamvu nuko avuze ngo inuze ngo we afite amafaranga yangirira ibyishimo, ndavuga ati nyereka turebe. Nanjye ndakoje kugira ngo umuntu muhe ibyishimo, ucangahe? Oya, njye se ndigurisha? Ntabwo. Gutanga ibyishimo. Njye mvuze ngo ndi guhiga ibiceri mbashe kugira ibyishimo, ntabwo kwikinisha aribyo byatuma ngira ibyishimo, nk'uko Nzovu yaravuze ngo icupa niba ngo rigira gute ngo rituma ngo bagira Nyine wowe ibyishimo nyine ubitanga kuri angahe? Njye simbitanga. Ushobora gusohoka ugasangira n'umuntu Ah, nyine. Njye ibyishimo nakubwiye ngo njye ibyishimo simbitanga. Njye ndakora nkashaka Ukora iki? amafaranga, nibyo byishimo byanjye Ukora nibura iki? ibiceri. Ukora iki? Nkora muri salon. Ukora muri salon. Urasuka? Oya. Woza Woza mu mu mutwe? Noza. Hariya hantu ngo haberamo ibintu biteye ubwoba. Ibiki? Biberamo. Ibiki? Hariya inyuma. Ni massage. Biteye ubwoba. Ibihe se biteye ubwoba? Banigiye ngo bagakubitiramo. Agaki? Hmm? Agaki? Ibyo utekereje. Aha. Nzovu, ubona yakubera umugabo, tuvugishe ukuri? Nta mafaranga mfite, si uya mbere umugabo ngo azankoreshe iki. Ese urayafite? Uzimariye na Bene. Urayafite? Ndayafite nyine. Okay, ntayo mfite, ariko byibura nimba ntayo mfite ngomba gushaka ufite amafaranga. Nzovu wese wamwemereye umukobwa? Uzashake Patrick, umunyamakuru, amafaranga mu banyamakuru. Patrick wuhe? N'abakameramani. Patrick ni uwuhe? Uriya wegamye ku gikuta. Uriya se namwemera? Ntabwo namwemera. Kareka. Nzovu, uyu mukobwa wamwemera wowe? Ngewe. Mwitegereze. Naba nakwemeye se? Ah, mwana w'inyanza sha. Njyewe namwemera. Eh, ariko wewe ntabwo yakwemera. Yanyemera. Nzovu, umwana w'inyanza wamwemera? Njyewe abo Kinyanza. Yego, ni uw'inyanza. Baca umugani ngo nta munyenyanza ugira ute? Ugira ute? Ubomora undi. Uri uw'inyanza wowe? Inyanza. Aye. Amusi. Umurenge wa Busasamana. Yego. Wavukanye? Njye ntabwo ari inyanza, arakubeshya uyu nguyu. Wavukaga I Bugesera. I Bugesera gane? Aya, wimbaza i Bugesera. Ko muri abagome ngo umuruge. I Bugesera. Akareka kereka aho bita gutera harya bahita gute we, bahita gute we ko? Sake se? Sake niho baruga, kandi hariya sinanahazi. Kandi numva nyogokuru gutya. nyogokuru ariwe Reka, reka. akomoka. Mu mvuko nguko izo za Sake. Aho baroga? Ziva mu mateka. Ubundi se nihe bataroga? Uzi uburozi bw'abanyenyanza? Ntabwo Uzi uburozi bw'abanyenyanza, Nzovu? Twe turaruga. Abanyenyanza Kwa Musinga muri bararuga. babi. Mwana yarasaze. Ahubwo ni iki? Nzovu, hano uyu mukobwa asa n'uwaroga. Njye naroga? Afite ibyiso bimeze nk'ibyaruga. Kubera iki? Biraturumbutse. Nzovu, iryo ni isebanya, uransebeje pe. Ibyo byose bisa n'ibyaroga. Naho wowe? Wajya kumaza. Niko, Nzovu. Ngo amagambo ashize imvugo nta kidatutera agahinda, ngaho uvugishwa. Reka ye. Vugisha. Nabyihoreye. Ese ugiye kuvuga iki? Nabyihoreye, ariko nyine isebanya ntabwo ari sawa. Ukunda amafaranga? Erega amafaranga. Umuntu arwaye menshi yarwaye Ntabwo angahe? amafaranga. Umuntu arwaye menshi yarwaye angahe? Amvaye nawe, ndeka iyo ubuzima bwanjye bwose. Bivuge nyine. Aye, ibyo tubireke. Njye nkunda duke twa buri munsi. Betse nibarize Nzovu, nawe tubonera usubiza. Nzovu, umuntu aguhaye amafaranga menshi, yaguhaye angahe? Wayampaye menshi ni mu diaspora, ampaye 511,000 umwaka washize. Wayakoresheje iki? Ngewe indangamirwa zayarema 20 shiduka yose yashize. Wowe waguhaye menshi, yaguhaye Njye nta angahe? muntu urama amafaranga. Karavuze ko uyakunda. Ndayakunda, ariko nta muntu urama amafaranga. Njye ndayakunda nkayakorera, ariko nta muntu urama amafaranga. Nzovu, ngiye kuyaguha none. Njye nayo nshaka, yawe yantera inzoka. Ayawe Ayawe yamvugira mu nda. Amafaranga atera umuntu inzoka? Nzovu, ayawe yama Cyangwa yamvugira mu nda pe. Imirire yawe Yamvugira mu ahubwo ari nda. kuvuga gutyo. Imirire yawe, wariye nabi, urya avoka, nibaze ko uri umunyabugesera, n'ibijumba nibyo byaguteye inzoka. None ndi kubihimbira kuri wowe, yego. Wasanga waranyoye nk'inshuro nka 30 ku munsi. Izo ni Ni nkeya. Mbonye akantu uvuge wagize waneye iminsi wari 40 ku munsi, ndwaye 30, diyare. Erewe. Ucisha hasi no hejuru, uruka. Sha, wapi, Nzovu. Ariko reka nkubaze ikizamini. Mbaze ikizamini. Tugiye mu bintu by'imibare cyangwa oya? Nakubwiye ko nta mibare Nta nzi. mibare, ntabwo ari Ntabwo imibare. nizi. None urabona umuntu, hari ibyo bita guhumeka, ukanyuza hasi, sibyo? Hasi, iyo unyujije mu kanwa babyita ngo iki? Kuruka. Uriya musuzi iyo uzamutse Ndetse hari ukanyura umuntu mu kanwa, usurira mu bawita kanwa? ngo iki? Ndetse hari umuntu usurira mu Yega kanwa? we. Hari umuntu usurira mu Uratsinzwe kanwa? nyine. Babyita Cyangwa uri kuvuga gutura umubi? Ubwangati. Uzi None umusuzi se wo mu kanwa? None se Uranuka. ndetse Sha. uriya aba ari umusuzi? Nyine uba aho kugira ngo unyure hepfo uba waze cyane urazamuka. N'uriya aba ari umusuzi. None ubwangati. Kubera ko Nzovu byamubayeho rero, aba abizi. Uheruka gusura Inde? Njyewe sha, ni kera. Ejo ntiwasuze? Oya, ndararanye nawe se ngo umenye ko nasuze? Sha, byo. Uheruka kurana n'igitsina gabo ryari? Nakase. Vugishwe Mugabo imbere ngira. y'Imana. Nta mugabo ngira ngo ndararana nawe. Abasore basa Ntawe. Abubigizi. Nta chéri ngira. Aba externe. Ababugizi bazo, ababugizi Aba bazo. externe nyine baza bakita. Okay, nta musore nawe ndahura nawe. Uracyari isugi? Yego. Nzovu, uyu mukobwa nasa Ubwo umeze nka Nyarudindiri none. Nyarudindiri we. Nubwo afite isezerano Njye ryo ndi kuzashaka njyewe. umugore w'umuzungu. Okay, njye ndi njyewe, uya Nyarudindiri nibye ku giti Nyarudindiri. cye, ariko njye ndi njye. Ngo ni imanzi. Ibyo ni akazi ke, njye ndi kuvuga ibyanjye. Uri Ndi iki? isugi. Nta muntu wakubomora? Oya, kubomora ni ibiki? Nta muntu, nta Waba musore ndahura Nzovu, nawe. ubwo waba ukimubomoye? Iwanyu bararoga. Naribi. Nk'uko wabivuze. Nyuma y'imyaka 21 nta muntu wakubomora? Niyo afite zo kapitani y'itanu. Urushaho neza ko mfite 21 se? 7. Iri joro Njye mfite imyaka njye 13. nawe Nawe ndakubomora iri wibeshye, joro. njye mfite 13. Turagiye gutahana. Reka ye. Shosho be, ndagukunda mutima, ntugasaza, ibyiza biri imbere. Ariko imbere haba ari heza. Ese mugani imbere ni Imbere. Ariko Nzovu, wanyweye inzoga? Ntazigura ariko. Ese ko wari wavuze Wanguriye. ngo mperuka kuvuga ngo ugiye kuva ku nzoga, ngo ugiye kuva ngo ku ndangamirwa, ngo ugiye kuva mu ndaya, ngo Oya, ugiye kureka nubwo ibintu. twabana, ujye ucunga ibyawe, ibyanjye ntukabicunga. Buri wese ajya amenya ibye. Ubundi duhurire mu buriri. Mu buriri nyine. Akareka. Imitungo Ubwo uzakodesha iya, nanjye nkodesha Oya. iyanjye. Aho tuzashaka inzu ifite ibyumba bibiri. Urare mu cyawe, nanjye ndare mu cyanjye. Nijya Duhurire he se? Nijya kukubomora tujya Ubwo se waba utamahiye, njye nkagira ibyo nguha byanjye? Ndabo nabomora, nubwo waba muri Kareka. toilette ndakubomora, nubwo ahe. Hari umuntu ugeze kuhakubomorera? Ibyo ako si umugire ambomo. Nakubwiye ko njye ndi isugi, nta mutipe ndahura nawe arambomora kandi ndi isugi. Koresha intoki. Nta na kimwe. Ni akavide ka Heineken. Nzategereza uwanjye Ukoresheje aba ariwe Heineken. ubikora. Cyangwa ufite umukobwa mukunda? Ih? Umukobwa mukunda? Akareka. Nta mukobwa w'inshuti ufite? Ntawe ngira. Inshuti ndazifite, arakapana zimwe Ko wa munyamakuru wabyihoreye ko ngiye maze uriya mukobwa ngo bamwe agatukisha bose. Igorata. Aba bakobwa nabo bagiye gutangira kutubenga, babomoza uducupa twa Heineken. Aya. Uducupa Reka twa nkubwire, Heineken Nzovu. twasimbuye abagabo. Abagabo nta kazi tukimenya. Ni agacupa gutya. Urumva mbega nyine uriya mukobwa yashakaga kubabwira ko inshingano zanyu zabananiye. Zatunaniye. Mwananiwe inshingano. Okay, none Bagezaho kwikoresha amacupa nyine, byarabananiye, akazi karabananiye. Mugumane ari amacupa yanyu, ariko inzoga ndimo kwa Heni, Knowless, Primus, Mubimba nini, Mützig, ntimuzayikoreshe muri ya myanya yanyu gitsina. Kandi cya Mützig ahubwo aricyo kinini. Kigumane nawe ukigomora. Nabonye ka Heineken ari gatoya. Okay, nawe umeze nk'wa mukobwa. Oya, ntabwo tumeze kimwe, nuko nabonye ka Heineken kabaye gato. Wegenda, gumana Mützig yawe. Ese Nzova, hari umuntu mufitanye gahunda kuri kugumya ureba ku isaha? Njyewe buriya ngendera ku gihe. Oya se. Tujye kujya shene, njyewe tugiye kujya. Ugiye kungurira inkoko? Ndayikuva n'ukuri, tuva aho tugenda, ayo nkoreye aha ngaha bati. Sha, Nzovu, uramutse unguriye inkoko, sha, yamvugira mu nda pe. Ndakugurira. Ayishuwa? Ni ukuri. Murabe mubyumva. Ndakugurira. Uretse nzagaruka hano mbivuga ko wanze Ndakugurira. kungurira. Ariko nanjye ndakubomora. Oya. Ega we, ugiye kunkura, njyewe ndakubomora. Hamana ibyawe rero. Hamana ibyawe. Njye nakubwiye ko nshonje inkoko. Ese? Uzi inkoko ziba i Bugesera? I Bugesera? Eh. Si biriya bipondeze se? Iki? Biriya Ni bipondeze. amakuru ufite, ibipondezi biba mu mujyi wa Bugesera. Kigali n'ahandi hatari i Bugesera. I Bugesera haba inyama z'ihene, hari abita Haba akabenzi. Genda ukunda ingurube, ngenda umusa, ahubwo hari ahantu bita Oya, nese ibyo kuba Hari ahantu uri umwisilamu hari ahantu njye bita ku birandeba. Gahembe, haba burushete nziza igeze ku cyatanu. Ku Gahembe? Ku Gahembe. Buriya nshaka burushete njya ku Gahembe. Iyo ushaka indangamirwa Mbone ukajya gusuhuza Rizere. none n'umupasiteri Washaka bita indangamirwa Claude ukajya Bugesera. Rizere. Izere. Iyo ushaka Izere. indangamirwa ujya Yega Rizere. we. Muri sunika. Ababababa. Azanye abandi bita ngo Ngo sunika, sunika si imbabare. ngo sunika Wabimenye si ute? imbabare. Wabimenye ute? Waho. Ese sindi uwawe? Nawe Simbizi, ariko nawe. njye sindi muri iryo tsinda. Oya. Oya, Kuki wamenye? sindi muri Kuki iryo wamenye? Ah, okay. Mbese we kuki wabamenye? Ngo sunika si Nyine we imbabare. kuki wabamenye? Yaraguze. We kuki we wagiye kugura, ariko njye ndi uwaha amakuru mba nyafite. Sunika si Ega imbabare. kuba uwo uzi ibintu ntabwo bivuze kuba warabikoze. So. Sunika si imbabare. Uri muri wari. Oya, ntabwo ndi muri Inkoko ngo uremere uyigure, Nzovu? Reka, nasanze inkoko ya Nzovu yamvugira Oya, mu nda. Inkoko. Yambyimbira mu nda Inkoko nkaturika. ntabwo nagura inkoko umuntu uturutse Bugesera. Baramukubita igiti n'agafanta. We ntabwo inkoko wayiguriye uturutse he? Iyo Mbega njye inkoko sina yambera. Iyo itabagwe za Nyagatare Yego. n'Inyanzarama. Nibo bantu bonyine bemerewe kurya inkoko, abandi ni burusheti. Burushete, kuko aba ni babandi bamenyera burushete z'imbwa. Ah, I Nzovu. Bugesera, ngenda bivuga ntacyo muntu ntwara. Burushete si Ariko mwana izimbwa. Chérie, mbabarira sinakubaza, chouchou be, urankunze? Ndabikunda. Okay, inkoko urayirya? Ariko muha kabisa. Mbaye mbashimiye. Bakwemereye inkoko. Oya, ndakamuha iyo nkoko nayiriye. Oya. Erewe, ndakaguha Nsoma nariye. ni ku ruhande ntacyo. Ndakaguha Ni nariye. ku ruhande, ni ku ruhande. Ndakaguha waguze inkoko. Bose pati abakobwa si bandi babarya ibindyarya. Abanza nyine akabirya agahita umubona. Cyangwa bameze nk'abo muri dobandi cyangwa Sodoma na Gomora cyangwa mu Gashyekero. Mu Gashyekero. Urahazi? Ntaho nzi. Ushatse igihe. Ni uko bitewe n'ibyo twari turi kuvuga. Ese Nzovu ko cyangwa akabizo gahunga ntabwo uri proud? Ako se. Cyangwa ko arimo kwipfuna, Akanga. yarwaye igicurane aho impamye yimye. Ega ashaka no kuntera giripe. Nanjye ndasengeye. Mfite ibintu ndimo kunywa ibintu, nabiteye ku ndangamirwa imwe. Ayo, ibaze wabitaye he? Ku ndangamirwa. Kandi ngo waraziretse, ngo uyu mwaka ugiye kuwutangirana ingamba nshya. Nzovu nawe rero, ahubwo Nzovu niwe ndyarya. Nzovu niwe ndyarya, kuza ukabeshya Abanyarwanda ngo ugiye gutangirana ingamba nshya, ngo indangamirwa waziretse, ngo inzoga wazivuyeho, Hari none indangamirwa ngo wataye hari mituweli mu indangamirwa hari ndangamirwa. Indangamirwa mbonanye aya masaha. Kandi wumva wataye Mbese ibinini uri mu ndangamirwa? Indangamirwa. Kandi wumva wayitaye mu ndangamirwa? Oya. Wataye ibinini mu Oya. ndangamirwa. Imvura yaguye ngiye kugama mbitayo. Erewe, kuki wahisemo Nawe kujya utangiye kugama mu ndangamirwa? Nka kariya kuba kafunguye YouTube channel bita Helmet. Akahe? Cyo kora. Ntago nkazi. Uje muri iki kibuga ntuzigane amazina y'abahanzi, none wari umaze iminsi yitwa ngo Maso y'inyana Pamela yitira umugore wa Debe. Ese ako ngako ka Element se ko n'akazi ni akahe? Ni akahe, Nzovu? Ni agakobwa kavuye Nyamasheke. Gakundana na Element se? Gute se ko yaje i Kigali aje guhiga Element ntibabonana, none asigaye yitwa Element muri iki kigo? Reka reka. Noneho njye Chérie. ngiye kuzitwa Nzovu. Chérie, Madamu ati- Nzovu. Nzovu inkoko iragiye. Sha, inkoko ndayiguha, ni ukuri kwemera. Inkoko, umva. Reka Ndayikoreye. Urayikorera. Ndayikoreye. N'ubundi Ngiye kuzitwa madamu nuze Nzovu. Ujye uvuga ati "Chérie wa Nzovu", uzatwika. Haravuga ngo Element, ngo hari waje mu kibuga yitwa ngo Juno, ngo ni Joyeuse mo bébé, ngo Juno, abandi ngo ndi maso y'inyana nimba y'inyana. Ese buriya Nzovu, wa mugani we, nyamara utwo tuntu turarya, nanjye ngiye kukwiyitirira. Sawa, noneho. Wakwiyitirira nanjye nkakwamamarira. Nta kibazo. Nkakuzamukira. Uvuga iti Nubwo mbona uri uvuga muremure iti cyane. Bazapima. Nzovu ngo uri muremure Nagira cyane. aho ngera. Ngo nyine. Si ubu Nzovu nkuzamukiyeho nagira aho ngera, aho nshaka kugera Si nahagera. urwego se? Aya, Nushaka kandi mbona uri muremure cyane. Wowe nushaka uzafate intebe unyuririreho, nta kibazo. Nzafata intebe nkuririreho. Ikibazo mfite ni uko aho nshaka kugera wowe utahangeza kuko Ushaka kugera kuri njyewe? Aho nshaka kugera. Ntabwo wahamugeza. Aho nshaka kugera. Nubwo Ntabwo yakugeza. twateranya turi babiri ntiwamenya. Navuze kuri isi. Washaka kujyamo? Iki? Navuze kuri isi. Nese kuba ndi isugi naho nshaka kugera Ese bihura? yakugeza nyine gute? Tuvuge ni urugero, Nagerayo gute? nshaka guhagarara ngo nkore hariya Nagira ngo ni ahandi akugeza. ariko nshaka kurira kuri Nzovu. Nagize ngo ni ahandi akugeza. Ariko kuki abantu Nawe rero. Abantu bagufi twaragowe, urashaka kuzajya hejuru unyuririreho. Nkuririyeho, ariko n'ubundi ndabona naho naba mvuye Ceceka. naho naba ngiye. Zakayo yari umukoresha w'ikoro. Uribuka ajya kureba Yesu Kirisitu, yuriye igiti kugira ngo abone Yesu. Ubwo nanjye enda mvuge ko ndi Yesu, wowe ngo urashaka wakuriye igiti kugira ngo uzabone Inzovu. Kandi turi kumwe nakubonye. Anavuga ko umusore. Yesu yaramubwiye ati: "Zakayo, ururuka, uyu munsi ndarara iwawe." Niyo mpamvu abantu barebare, abantu Ubanza bareba ariko kantu abantu barebare bashya nka ba Patike b'abanyamakuru n'abandi bose, n'aba abanyamakuru bariya ba Irene n'abandi bose, ntabwo mwe muzara kwa Yesu. Ntabwo tuzi kwa Yesu. Yesu ntabwo azara mu ngo zanyu. Yesu azara mu bantu bagufi. Chérie, wahetse ukazara Azaza mu bantu bagufi. Wahetse ukazazana na Yesu ukarara iwanjye. Shaza. Ntabwo ushaka kubibona Yesu. Azansanga iwanjye nanjye. Ariko Nzovu umutera Ese nakoze iki cyatuma Ariko Yesu atansanga Ariko iwanjye? Nzovu umutera umutoma nibura. Ntabwo Uyu mukuze ko hirya Ntabwo nzi wayikoresha. gutereta. Oya, yayinyemereye. Nzovu uyu mwana amutera umutoma. Yayinyemereye we, si wayinyemereye? Chérie, nzagukunda. Ese uvuye mu makara? Zana turebe. Amakara gutekwa ku cyo? Intoki zawe zisa umukara. Oya, nsanzwe ndi umukara. Ahubwo Usibye umwana njyewe zisa w'umwana. umutuku. Usibye ko Nawe ufite ibyara nk'iby'ibyanura ase. Njyewe se mfite inzara nk'iby'ibyanura? Ceceka, niwe ukubita udushwi tw'inkoko, reba. Kubera Chérie, nzagukunda abanzi baganye. Urakoze. Kamaboko. Urakoze. Sibyo? Ako we bakuroza utubizo, akabizo, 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 akabizo. Nzovu mwakabizo akorera Nzovu, inkoko. mwihorere rata, aragira ngo akumve bamuroza Uyu mwana ntabwo utubizo. agukunda, twisoreze. Uyu mwana Okay. ntabwo agukunda. Iyi ni indyarya iturutse ngo za Bugesera, yambutse Nyabarongo. Nje kureba Nzovu. Aturutse ahantu bita Amagi de Buraka, yaririmbye indirimbo ngo uruhinja ngo rurarize. Wowe ufite uburyarya nk'ubwa Amagi de Buraka, ariko Amagi de Buraka se ni indyarya? Amagi Buraka, icyo mushimira, yampaye ikureti y'amagi, njya iwanjye ndya amagi bye, ariko uri indyarya. Njye se wansuye nanga kukwakira? Abagore Wenda njye naguha abagore amagi. bavuka kwaje kwa Purasi. Oya, oya, oya. Chérie, Ayisaho. ndagukunda sha, ntabwo nakwica. Uri burangije. Iyi mwakoze kudukurikirana kuba natwe nuko tubisoje. Ariko sha ibishyimbo. Oya, utagira ngo oya, Bugesera muriyemera. Nurutse. Nturutse mu cyaro va, sinzi kurya imigati. Nimurye imyumbati n'ibishyimbo. Nturutse mu cyaro va, Wanze sinzi ibiryo kurya byacu, imigati. kwa Nyine so uko njyewe bazibanira. menyereye imyumbati. Genda. Menyereye Toka imyumbati, pale. imigati ntabwo. Genda. Reka twisoreze nawe utaha.